Hello, ndagusuhuje kandi naguhaye ikaze hano kuri Online Class 1 Kinyarwanda Channel. Murabizi ko NESA yatangaje amanota ejo bundi abantu bakoze ikizami 2023 2024 kandi mwabonye ko ibintu byasanye n'ibyahindutseho gake ku bintu by'amanota. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ese ari amanota bayatanze bagendeye kuki. Turareba grades ukuntu zari zimeze cyangwa se niba baraguhaye A bakaguha F byari biturutse kuki. Ese amanota ya pratique yo bafatiye kurangaye pratique, ibizami bisanzwe si byo bafatiye kurangaye. Then turaza turebe ese ziriya core modules cyangwa se ari amasomo y'ingenzi n'ari amasomo yo hasi akurikiyeho ese byo bimeze biti, bayibara biti. Niba uri mushyashya hano kuri channel gerageza ukore subscribe ukande no kunzogera kugira ngo abandi babashe kubona ese ni iki NESA yagendeyeho cyangwa se NESA yabikoze iti. Tudatinze tugiye gutangira. Murabona izi ni impapuro cyangwa se n'amatangazo yagiye asorwa na NESA. Murabona ni ibibazo n'ibisubizo ku bijyanye n'itangazo ry'amanota y'ibizamini bya leta bisoza icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye cyangwa se senior 6, mbese nicyo cyiciro cya kabiri. Kubera icya mbere ni kino kuva kuri trokome kumanura cyangwa se kuva mu wa gatatu kumanura segonderi. Murabona rero hano hari ikibazo cya mbere, mbese n'ibya bibazo abantu bibaza, abaturage barimo baribaza cyangwa se abanyeshuri. Cya mbere kiri kubaza ngo umukandida bigenza ate kugira ngo amenye amanota ye. Nk'uko twabikoze mu video yabanjirije iyi, ni gute wareba amanota yawe. Kugira ngo umukandida abashe kureba cyangwa se kumenya amanota ye akoresha uburyo bukurikira. Ushobora kujya ku rubuga rwa NESA ugakanda iyi link ikurikira, cyangwa se kuvuga ngo umukandida araza akareba kuri link. Niba usanzwe ukurikirana Online Class 1 Kinyarwanda, hari link nasizeho muri description, waragenda ugakandaho ubundi ugahita ubona result ukoresheje nimero yawe irangamuntu, then ukanakoresha your index cyangwa se ya mibare yawe mwakoresheje muri gukora ibizami. Icyo ni icya mbere. Niba utarabibonye umanuke, hari video iri muri description irimo link, urabasha kureba amanota cyangwa se urareba ukuntu bayarebaga. Ikibazo cya kabiri kiri kubaza ngo ko hatangazwa amanota umukandida yagize ku ijana cyangwa se amapurusa o percentage, kuki hakigaragara ibyiciro by'imitsindire, amagrade. Ni kwa kundi wumva ngo umuntu ari mu cyiciro cya A, ari mu cyiciro cya B cyangwa se ari muri C. Ibyo ni byo magrade. Aha rero NESA yarabisobanuye. Ni ukuvuga ngo amanota y'ibizamini bya leta yatangajwe hagaragaza ayo umukandida yagize ku ijana, ipurusa niko bayatangaje, kugira ngo buri mukandida amenye amanota nyirizina yagize. Ni ukuvuga niba ikizamini mwarikoraga ku ijana wagize angahe. Icyo ni icya mbere cyatumye bavuga bati reka noneho dutangaza amanota ari mu mapurusa. Kandi n'ikindi cya kabiri, ibyiciro by'imitsindire grade bikoreshwa kuri buri somo kuko biteganywa n'integanyanyigisho ishingiye ku bushobozi CBC yigishwa mu mashuri y'u Rwanda. Ni ukuvuga indi mpamvu ya kabiri, ibyo bintu biteganywa n'integanyanyigisho ko umunyeshuri agomba gutsinda bigendeye mu magrade. Kumva umuntu ari mu cyiciro cya kangahe cy'imitsindire, wenda ni mu rwego A, ni muri B, nyine nawe urabyumva, uri muri A aba yatsinze cyane kurusha uri muri B. Indi mpamvu ni ibijyanye na equivalence cyangwa se kwa kundi abanyeshuri baba barize hanze bakunze kubigaragaza bakoresheje amagrade. Kuvuga ngo rero impamvu NESA yatekereje kuri iki kintu ikavuga iti reka no mu Rwanda bigaragaza ikoresheje amagrade, wa muntu waturutse hanze azaza bamugereranye n'umunyarwanda, bavuge ngo wandi wize hanze niba ari muri rwego A yagize amanota angahe mu by'ukuri, ubundi bamuhereze equivalence.
Ok, ndakeka ibyo bintu bisobanutse, ahubwo reka tujye ku rupapuro rwa kabiri. Urupapuro rwa kabiri ruriho ibibazo narwo ni bibiri, ariko byo biri kwibanda ku manota bafatiyeho n'impamvu bayafatiyeho. Ok, ikibazo cya gatatu murabona ko kiri kubaza ngo ni irihe nota umukandida wakoze ikizamini cya leta gisoza icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye agomba kubona kugira ngo ahabwe impamyabumenyi cyangwa se impamyabushobozi. Kuvuga ngo seka abantu bari kuvuga ngo bafatiye kuri 50, abandi ngo ni kuri 70, mu by'ukuri kugira ubone impamyabushobozi wagombaga kubona ngahe? Ok, igisubizo rero kiri kugira kiti kugira ngo umukandida wakoze ikizamini cya leta gisoza icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye abona impamyabumenyi cyangwa se impamyabushobozi, agomba kuba afite nibura amanota mbumbe 50%. Kuvuga ngo kwa kundi twarebaga amanota kuri result slip yawe hasi ugasanga hariho 50% cyangwa se 60%. Ibyo bisobanura ko ugomba kubona impamyabumenyi cyangwa se impamyabushobozi, ariko umukandida wese ufite munsi y'ayo manota bivuze ko yatsinzwe. Ntabwo biri nka kera, ni ukuvuga niba uzi ko kuri diplome yawe hariho amanota ari munsi ya 50%, bivuze ko watsinzwe, ko nta mpamyabushobozi uzabona. Ikindi cya kabiri rero, ku bizamini ngiro by'amasomo y'imyuga n'ubumenyingiro ndetse n'inyigisho mbonezamwuga, umukandida utagize amanota 70 nta mpamyabushobozi ahabwa. Ibi bishatse kuvuga iki? Ni ukuvuga niba warakoze ikizamini cya puratike, hari abantu biga genero bagikora, ariko akenshi gikorwa n'abatekinisiye nk'abiga shimi cyangwa se amafizike. Hari ukuntu bagira amapuratike yo muri laboratori. Niba uzi ko wagizemo munsi ya 70%, bivuze ko watsinzwe nyine, nta diplome uzabona. Ok, ndakeka biri kugenda bisobanuka. Ikindi kibazo kiri kubaza ngo ni irihe nota umukandida wakoze ikizamini cya leta gisoza icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye agomba kubona kugira ngo abe yatsinze isomo runaka. Aha muri kumva ngo mbese ni shimi, ni biology, si ngomba kuba narabonye amangahe kugira mbe nararitsinze. Ibyo rero nabyo biragendera ku bintu bibiri. Iryo somo rishobora kuba riri core cyangwa se riri subsidiary, ubundi rikongera rikaba wenda ari pratique. Ku bizamini by'amasomo y'ingenzi rero cyangwa se core modules or core subjects n'amasomo rusange subsidiary subject, umukandida agomba kugira nibura amanota 50 muri icyo kizamini kugira ngo be yagitsinze. Ni ukuvuga isomo ryaba riri core ryaba riri subsidiary, niba utagizemo 50%, iryo somo waritsinzwe. Ikindi, ku bizamini ngiro by'amasomo y'imyuga n'ubumenyingiro hamwe na bya bindi by'abantu bakora puratike ariko biga amasiyanse, aho kugaragaza ko watsinze cyangwa se kugira ube watsinze, ugomba kuba ufite amanota 70%. Ok, ndakeka byumvikanye, ahubwo twajya ku rupapuro rwa gatatu. Aho rero naho hari ikibazo kimwe kiri kubaza ngo ese gushyira amanota mu byiciro by'imitsindire bikorwa bite? Ibyiciro by'imitsindire ndakeka benshi mumaze kubimenya, ni ibyiciro bavuga ngo wenda niba wagize amanota ya naya uri mu rwego A. Ibi ni byo byiciro by'imitsindire. Ok, ariko reka tubisobanukirwe neza. Amanota ashyirwa mu byiciro ku buryo bukurikira. Icya mbere, amanota y'ibanze buri mukandida yagize ku 100 ahabwa icyiciro gihagarariwe n'inyuguti kuri buri somo. Ni ukuvuga isomo iryo ari ryo ryose waritsinze mu rugero runaka wenda ku 100, ibyo rero bigomba guhabwa icyiciro. Noneho gushyira mu byiciro amasomo amanota ya buri somo ry'ingenzi cyangwa se core subjects hashingirwa ku manota ari ku 100 ahagarariwe n'inyuguti. Ni ukuvuga ngo bashyira mu byiciro bagendeye ku manota bagize ku 100. Ayo rero ahagararirwa n'inyuguti arizo zino zikurikira: A, B, C, D, E, S na F, zerekana urwego rw'imitsindire w'umukandida muri buri somo. Ni ukuvuga ngo yandi wagize ku 100, niba wagize 10 uraza kubona icyiciro urimo, niba wagize 80 hari icyiciro urabona hano.
ugakomeza ukurikire video kugera irangiye. Gushyira mu byiciro amanota ku masomo rusange cyangwa se subsidiary subjects hashingirwa ku manota ari ku ijana, aho uwaritsinze ahabwa inyuguti S naho uwaritsinzwe agahabwa inyuguti F. Ari amasomo rusange atari core modules. Ni kuvuga amasomo rusange ni hano nyine utagiye kwiga. Niba waragiye kwiga konse hari andi masomo ari hasi nyine muba muyazi abanyeshuri, ayo niyo subsidiary subjects. Nayo tugiye kureba ese bagushyira mu cyiciro waritsinze gute. Okay kabisa, niba tugeranye hano gerageza ukande subscribe, kore share n'abandi babone iyi video. Okay, aha rero niho ruzingiye, tugiye kureba ese bagushyira mu byiciro bagize amanota angahe bakaguha iyihe nyuguti. Okay, ikibazo kiri kubaza ngo ni ibihe bipimo ngenderwaho bigena imbibi z'amanota mu bizamini bya leta. Ni ukuvuga ngo ibipimo ngenderwaho bigena imbibi z'amanota mu bizamini bya leta bikubiye mu mbonerahamwe eshatu zikurikira bitewe n'ubwoko bw'amasomo. Murabona imbonerahamwe ya mbere, imbonerahamwe ya kabiri, imbonerahamwe ya gatatu. Okay, reka dutangire rero. Ibizamini by'amasomo y'ingenzi cyangwa se core subjects babishyira mu byiciro bate? Iyo wagize 80 kugeza ku 100, hagati ya 80 n'ijana uba uri mu rwego, ni inyuguti ya A ni iranga, ubwo nyine ni icyiciro urimo, ni A ni icya mbere, igisobanuro bivuze ko uri indashyikirwa. Okay, nibi byose muri kubibona. Iyo wagize hagati ya 75 na 79 baguha icyiciro cya B, bivuze ko ari byiza cyane. Ibi byiciro byose turakomeje kugera hano. Igihe wagize amanota ari munsi ya 50 cyangwa se kuva kuri 49 kumanura, biba bivuze ko watsinzwe. Genda keka n'imbere mwagiye mubibona ko abantu baje munsi ya 50 batsinzwe. Okay, reka tumanuke hano rero. Ni ibizamini by'amasomo rusange cyangwa se subsidiary subjects. Imbibi zayo baguhereza S cyangwa bakaguha F. Gutsinda ni 50 ku 100, ubwo ni hagati ya 50 n'ijana. Iyo wagize ayo manota ari hagati aho, ubwo ni 60, 70 kuzamura, baguhereza S, uba watsinze, otherwise ukaba cyangwa se ukaba watsinzwe. Ubwo ni ukuvuga wagize hagati ya 0 na 49, ayo manota murayazi. Tuzi rero hano ku bizamini bya pratique. Gutsinda ibyo bizamini, abantu bose bazi ko bakora pratique, mugomba kumenya ko kuri tsinda ari hagati y'amanota 70 n'ijana. Igihe wagize munsi ya 70 biba bivuze ko watsinzwe, kandi aha ndakeka nta diplome wabona. Okay guys, ndabashimiye. Niba warakoze subscribe kabisa waramfashije cyane. Niba uri mushashi gerageza uhakande, kandi like, share and comment, ntabwo bigoye kandi uraba umfashije nyine bifatika tu. Okay, ndabashimiye. Thank you very much. Naho ubutaha.